urukundo nyarwo ntirubura kwitangirana, umuntu akitangira mugenzi we. Uvuga ngo rero n'umugabo n'ubundi ukunda yitangira umugore we. Bakunzi bacu, bakunzi no TV Rwanda online, mwaramutse mute aho muri hose hirya no hino ku isi ndetse no mu Rwanda. Muri gahunda yo kugira ngo tujye dufashanya kugira ngo tugire ingo nziza, tujye dukeburana, ngiye kubabwira ibintu bine abagabo bakorera abagore bakunda gusa adashobora gukorera undi muntu. Wowe mugore, niba ubona ko umugabo wawe agukorera ibintu bikurikira, umenye ko umugabo wawe agukunda by'ukuri. Umugabo wawe aragukunda by'ukuri niba agukorera ibi bintu bine bikurikira, ntugashitikanye, aragukunda kandi bya nyabyo. Nizeyimana Evo Nzevo, ubakunda cyane. Ikintu cya mbere, umugabo ugukunda, ndavuga umugabo wundi agukunda umugore, ariko umugabo ugukunda by'ukuri, uramuvuguruza akemera. Ubuse nababwiye ko abagabo ubundi badakunda kuvugirwamo. Umugabo ukunda umugore we bizira uburyarya, ahorana ubushake bwo guhindura imyumvire ku kintu iyo umugore we abimusabye. Nubwo umugabo atavugirwamo, iyo umugore we amusabye ikintu gutya kugira ngo ahindure imyumvire runaka, umugabo arabyemera. Hanababwiye ubushize ko burya umugore ashobora guhindura ibintu byinshi niba umugabo yaba afite ikise. Hari abagabo bavuga ngo ni ntavugirwamo nyine cyangwa ntagondwa, ariko uyu mugore bitewe n'uburyo abigenza, umugabo ashobora kuva ku izima. Umugabo ukunda rero by'ukuri, bitewe n'ubushake bw'umugore, ashobora guhindura imyumvire ku kintu runaka. Niyo yaba ari umugabo utavugirwa mu ngire mbisubiremo, cyangwa imfunga mutwe, cyangwa umugabo ufunga umutwe bambore ntibaze kunkubita. Uko wafunga umutwe bingana iki iyo yakunze cyangwa se yakunze imbere y'umugore we, byose birahinduka. Murabizi hari igihe mushobora kuvuga ngo nk'abagabo, mukagoroba k'abagabo, wenda muravuze ngo murangiye umugabo wenda ikibanza, wenda ahantu runaka aragenda rwose akanagishima, n'iki yataha akagura umugore ndetse na mu kibanza ahantu runaka, akayandi umugore ngo bajye kukireba. Bamara kukireba umugore ngo ate wenda ariko ahantu ndabona gutya na gutya, ahubwo twabanza gutya, mbese agasa naho abimubuza. Ukabona kenshi umugabo aremeye, nuko amukunda aba ashaka kumwumva kandi akanamwumvira. Yesa amukunda by'ukuri. Iyo umugabo ari yumva akunda umugore by'ukuri, aramwumva, agaha agaciro ikintu yamubwiye. Abakomisiyoneri barabizi, akenshi babara amafaranga ari uko babonye umugore yaje agashima. Iyo n'umugabo ashimye wenyine, aba yatuma umugore nawe se ntashime, bizagenda bite? Umugabo rero akunda guha agaciro nyine ibyo umugore yamukunda cyane, kikaba ari n'icyakabiri mpita nkubwira ngo icyakabiri, umugabo ugukunda aha agaciro igitekerezo cyawe. Ndavuga we mugore, igihe umugabo yakunda umugore by'ukuri, igitekerezo umugore amuhaye agiha agaciro. Muri kamere y'umugabo akora ibintu uko abyumva, ariko iyo akunda umugore atamuryarya, ntabwo ajya akora ikintu na kimwe atamugishije inama. Abagabo mugisha abagore inama, ndabaramukije cyane. Niba umugabo wawe akugisha inama mu byo agiye gukora kandi byose, ujye umenya ko agukunda kandi by'ukuri. Icya gatatu, umugabo ukunda umugore we cyane aramurwanirira. Niba umugabo akurwanira rwose mugore, umenye ko wari ufite umugabo ugukunda. Umugabo iteka arwanira ikintu aha agaciro. Niba umugabo rero akurwanira, aragukunda kandi cyane. Umugabo ntashobora kurwanira ikintu atitayeho. Niba umugabo akurwanira rwose, ujye umenya ko akwitayeho. Umugore uranyumva ariko. Icyanyuma rero, umugabo ugukunda uwe mugore, nkubwire yagukorera buri kimwe, yagukorera icyo ari cyo cyose cyiza. Umugabo ugukunda agukorera buri kimwe kugira ngo agushimishe. Urukundo nyarwo ntiruburamo kwitangirana. Natangiye mbibabwira, umugabo ukunda
yitangira umugore we. Ngayo guko rero ubutahire nzababwira namwe abagabo noneho ibirebanye n'abagore bakunda abagabo icyo babakorera. Ibi rero impamvu mbabwiye ni ya gahunda yo kugira ngo tugire umuryango ufite rya reme twifuza. Niba tubonye ibintu bine umugabo ukunda umugore amukorera, nivuga ngo wowe mugabo niba utabikora byose cyangwa se utabigeza mbese kundi ba yabyo, uyu ni umwanya wo kugira ngo nawe nyine wisubiremo wiyumve uti ngiye n'umugore wanjye hajya buriya bigenda bite, harya mugisha inama, harya ndamurwanirira, harya. Icyo gihe nawe biragukebura. Sivuze ngo we mugore niba ubona umugabo atagukorera biriya uhite nawe uvuga ati ati ko umugabo wanjye aranyanga, oya, ahubwo ni akanya kugira ngo sinakubwiye si nyine ko hari uburyo ushobora gukora kugira ngo umugabo umukoreshe ikintu runaka, umucurure utuma acisha make umuvarimo utagondwa. Ubwo nawe nibwo uri nyine nawe uhawe kugira umugabo wanjye amerere gutya nakora iki. Nicyo kintu ibi bintu mba mbibahereye, nta byacisi baba yabayemo, ahubwo ni ukugira ngo turusheho kugenda tugororana. Ubuzima ni ishuri. Niba uri n'umusore ushaka gushaka nyine ukavuga ngo umugore wanjye nzamutwara gute, niba uri umukobwa nawe umugabo wanjye namutwara gute, ese twabana neza gute? Nicyo kintu ubundi tuba tugamije, ntago ari ngo ni inkuru gusa ngo umugabo ngo abigenza gutya, oya, no kugira ngo tugirane inama, tugire ingo nziza, ingo ziyubashye, kandi ngo ziyubashye ziba zinubaha Imana, zikabyara abana bazima, abana batajya mu muhanda, abana bataba abajura, ku buryo baraga isi ibyiza. Ngayo nguko. Kora subscribe, niba utarayikora, like, nayo iba ari ingenzi, utugire inama, ushobora kutugira inama muri comment ya YouTube, ushobora kutwandikira kuri WhatsApp 0728 2961 1916, byose birashoboka. Ariko ikiruta byose ni uko izi nkuru cyangwa se ibiganiro ukwiye kubiha benshi bashoboka kugira ngo umuryango wacu waguke, biduhe imbaraga zo gukora cyane. Ciao ciao.